Tubaye kaze mwese rero mukurikira amakuru ya BTN TV by'umwihariko igice cya sport gikunda guca mu makuru. Hano turi mu murenge wa Ndora hari no mu karere ka Gisagara hasorejwe etape ya kabiri ya Tour du Rwanda yavaga mu mujyi wa Kigali bagana hano ku Gisagara. Hanyuma rero uwitwa Vernon Etan yongeye kwigaragaza, uyu n'umwongereza ukina ikipe ya Sudar Quick Step Devo, akaba ari umwongereza rero akaba yakoresheje amasaha 3 minota 21 n'amasegonda 30 ku ntera ya kilometero 132 na kilometero 9. Ubwo rero akaba n'ubundi ari etape yasorejwe muri sprint, bikaba rero byamuhaye icyizere cyangwa se amahirwe yo gukomeza kwambara umwenda w'umuhondo, kubera ko ni sprint yari remereye cyane. Yarangije n'ubundi afite abakinnyi bagera kuri 45 banganya ibihe nawe, n'ubundi bikaza bihura n'ibihe banganya ku munsi w'ejo, ariyo gituma rero uyu munsi ariwe ucyambaye umwenda w'umuhondo. Uyu munsi ni umunsi twavuga ko abanyarwanda batigeze bavuga cyane cyangwa se ngo babe bagaragara cyane, uretse mu gishamo hize ndetse na Nsengimana cyangwa se na Zanimana Jean Bosco. Bari batekereje ko aza kuba yabona amanota mu misozi yo muri etape, ariko ntibyamukundiye. Biza rero kurangira uwitwa Moza Eric ari umunyarwanda waje hafi cyangwa se umunyarwanda cyangwa se idarapo pana, kubera ko akinira ikipe y'igihugu Rwanda, ahubwo umunyarwanda ukina mu iri kipe ni Moza Eric rero ukina bike ed rero waje kuba yigaragaza muri iyi etape. Hanyuma rero ku rundi ruhande muri sprint yari remereye cyane, umunyarwanda wari urimo ni Moza Eric n'ubundi na Amane Zaba Eric ka radio mu gihe mu gishamo yizewe yaje kurerasha mu gihe yari bazamuka mu misozi ya imisozi yo mu Ruhango, bikarangira rero atakaje ibihe kuri Klasoma General mu gihe ari we munyarwanda abantu babiteze ko ashobora kuza kuba yakora ikintu aho bisaba imbaraga ziri hejuru cyane. Hanyuma rero reka babwire ko ku rutonde rusange cyangwa se ugomba kuzaba yambaye mayo jaune kuri uyu wa kabiri ubwo abasiganwa bazava mu karere ka Huye bagana mu karere ka Musanze, Vernon Etan wa mbere amaze gukoresha amasaha 6:06 iminota 7 n'amasegonda 22 aranganya ibihe n'abagenzi be kugeza ku muntu wa 47, byo bikara neza ko Klasoma General ntakirahinduka, abantu 47 baranganya ibihe. Wareba ugasanga igisigaye nuko amakipe atangira gukira ibiryo by'imibare, kubera ko iyo ikipe y'igihugu ya Eritrea y'abakinnyi 5 ukagerekaho abanyaritrea bakina mu yandi makipe 2 bakaba 7, hanyuma ukagereranya n'ikipe y'igihugu y'Abongereza yamaze kuvamo umukinnyi umwe, ukongeraho n'abandi Bongereza bakina mu makipe atandukanye barimo n'uyu Ethan Verom, usanga ko ari urugamba rutoroshye cyane hagati ya Eritrea ndetse n'abakinnyi n'abakinnyi bavuka muri Eritrea. Hanyuma reka tubabwire ko ku munsi w'ejo ari etape iruta izindi cyangwa se etape ndende kurusha izindi muri Tour du Rwanda uyu mwaka, izava mu karere ka Huye bagana mu karere ka Musanze, kilometero 199 n'ibice 5. Ubwo rero tukaba tugereje kuzareba niba umunyarwanda cyangwa se abanyafurika beza mu kuzamuka bazigaragaza ku munsi w'ejo, cyangwa se natongera kubona Nsengimana Jean Bosco yigaragaza mu misozi miremire cyangwa se Mane Zaba Eric cyangwa se n'undi ushobora kubikora akaba ari Muhoza Eric ndetse na Mugisha Moise. Reka nababwire ko turi mu Tour du Rwanda, ariko tuba dufitanye ubwoba butandukanye burimo matera ya Rwanda Form imyaka irenga 40 abanyarwanda n'inshuti z'u Rwanda baryamira matera za Rwanda Form. Ubwo rero ni muri gahunda y'abaterankunga bari kumwe na natwe muri Tour du Rwanda, iyo ni Rwanda Form. Arabwira ko rero etape zose uko ari 8 ebyiri zimaze kuvaho, izindi zose rero iyo Rwanda Form yakuzana gahunda yo kuba uwitwa Marina azajya kuririmbira aho isiganwa rigeze. Gisagara intero ni yayindi, turabashimira imyaka 40 bamaze bizeye Rwanda Form, tubabwira ko dudateze kubatenguha nk'abanyarwanda bose muri rusange na Gisagara, nuko kizere batugiriye imyaka tukaba tuwaje kuyikora, turabwira ko tudateze kubatenguha. Gisagara nk'uko twagiye tubivugana ejo kuri 200 niwa ngo hari promotion aho gura matera tukakongeza umusigo, ariko kuri aka kanya twabazaniye Marina kanya tugiye gukora show, abahagera bose barababona ibihembo bitandukanye birimo imisego birimo na matera. Tugiye hariya ku isoko niho tugiye kwikora mu kanya, babe bahari tubaye ibihembo twabazaniye tutabisubiza i Kigali. Ihuye dusanzwe tuhakorera, tuhafite abaduhagarare benshi, ariko Gisagara n'ubwa mbere Tour du Rwanda ihageze, nabo turagira ngo ibyo byishimo nabo babiboneho. Marina turi kumwe muri Tour du Rwanda, etape zose aho tuzarangiza Marina zajya bafite concert, cyane cyane tuba turi aho abacuruzi bacu bakorera, niho ayo makonseri agenda abera, tugenda dutanga n'ibyo bihembo bitandukanye. Ikindi ni uko no muri za stopover tugenda dusuhuza abafana muri rusange, naho no mu nzira hose tuba turi kumwe. Hanyuma agira ubutumwa ugenera abanyagisagara ndetse n'abantu bose bari gukurikira Rwanda Form muri Tour du Rwanda. Gisagara ni ubutumwa ni bwa bundi rwose, turashima pe
turabwiye ati thank you imyaka 40 nitwari kwibasha tutari kumwe turabashimye cyane turizera ko n'indi 40 iri imbere tuzaba tukiri kumwe uyu munsi yagombaga kuba ari etape mu minsi yashize cyangwa se mu etape cyangwa se mu tudurwana zashize nuko yabaga etape ya Kigali huye uyu munsi rero karagashya kubera ko nubwa mbere Tour du Rwanda irangirije mu karere ka Gisagara bice rwa Rwanda Forum ikabikubwira ko uwitwa Marina agomba kuririmba akaba asabana n'abanyagisagara ubwo rero akaza kuba abahasho mu buryo bugiye butandukanye ku munsi wejo azabaririmbira mu karere ka Musanze mbere yuko azabaririmbira ikarongi akabaririmbira Rusizi irubavu n'ahandi hose rero Tour du Rwanda izagenda ihagarika rero tubashimire tuzasubira ku munsi wejo muri etape ya gatatu ya Tour du Rwanda etape rutizindi zose muri edition ya 15 ya Tour du Rwanda iri kuri kabiri gice kimwe kubera ko yatangiye kujya kuri kabiri gice kimwe mu mwaka 2019 mu gihe yatangiye kuba kabiri n'ibice bibiri mu mwaka 2009 ubwo rero naho ku munsi weje muri etape iruta izindi muri Tour du Rwanda y'uyu mwaka Migo Saddam iyi ni BTN TV mu karere ka Gisagara.